utwara ibinyabiziga byanyu bisuzuma. Polisi buri gihe itanga amatangazo ikavuga iyo ikirere cyahindutse, iyo imvura irimo kugwa n'uburyo abantu, hari imibare igaragaza ko abana bakiri batoya baterwa inda cyangwa bafatwa ku ngufu cyangwa se bakoreshwa imirimo ivunanye cyangwa se bahabwa ibiyobyabwenge, bahabwa ibisindisha n'ibindi byose bibangamira uburenganzira bw'abana. Ubukangurambaga n'ubuye turimo kubibabwira tuba tubukora cyangwa se bakumvikana ko ubukangurambaga turimo gukora, ariko mu by'ukuri turashaka kugira kure, tuzanabutangiza ku mugaragaro. Ariko iki kibazo nta n'ahandi kibera uretse mu miryango aho dutuye twese. Ikintu cya mbere gikomeye cyane uretse kumenya yuko binyuranyije n'amategeko ni ugutanga amakuru nyamuneka, kugira ngo umuntu ari wese wabizemo hari cyane, kubera yuko aba bana, urubyiruko, abana batoya mu Rwanda rwose mu maboko ya Yesu n'iki gihugu. Turagira ngo rero tubasabe yuko ubufatanye bwakomeza, ariko noneho mu materaniro, mu matangazo dutanga, tukabasaba yuko nyamuneka mwakwibutsa abakirisitu cyane cyane abayobozi b'urusengero bo muri ADEPR bose aho bari muri iki gihugu bakadutangira ubutumwa. Polisi icyo izakora, izakomeza gukorana namwe, izaba hafi, ariko kubera yuko namwe muri hirya no hino mu gihugu, insengero zanyu ziri hirya no hino mu gihugu, turasaba ko mwajya mudutangira ubutumwa, bwaba ari ubujyanye na Giramahoro, bwaba ari ubujyanye na Ringemumana. Tuzabwandika mu ndimi izo ari zo zose zisengerwamo insengero zanyu, bityo umwanya nugera mushobora kuba mwakudutangira. Mwibutse abakirisitu yuko bafite inshingano nabo kuzunga nk'uko muhora mubabwira, murumva ko duhuriye kuri byinshi, mubigisha uburyo bashobora kubaho, mubigisha uburyo bakwirinda ibyago, mubigisha kubaha Imana, ariko kumva yuko nanone ari bazima byaba ari byiza kurushaho. Murumva rero ko dufite amahame duhuriyeho, kandi numva yuko ubufatanye nta kigoranye gihari. Ndagira ngo rero dushimire ubuyobozi bwa ADEPR mu izina rya Polisi y'u Rwanda, kandi nshimire n'abakirisitu bateraniye uyu munsi, kandi nizeye ko bemeye ubutumwa twabasabye gushyira mu bikorwa, kandi ko bazabugeza kuri bagenzi babo ndetse n'abo baba basenga mu miryango batashoboye kuza. Musoza rero ndagira ngo mpamagare umuvugizi w'itorero muhe Geramahoro. Bayita katawutu cyangwa se iki cyapa cyerekana uburyo kugisoma ubwacyo gihita cyumva mesaje cyangwa se ubutumwa dutanga bujyanye n'ikigamijwe. Turasaba rero yuko ubuyobozi bw'itorero ndetse n'umuvugizi w'itorero bajya batumikiriza abakirisitu kubaha ubutumwa bwa Giramahoro, bityo nabyo bikaranga abakirisitu aho bagiye baje gusenga cyangwa se batashyirwa kubaho. Urakoze cyane. Ubwo tugereye amahoro twese. Murakoze cyane, twagira ngo dushimire abafashe umwanya wo kuza kutugezaho ubutumwa bwa Gereyo Amahoro, kandi ndamye nashidikanya ko ari twe bifitiye inyungu. Nawazivugire yuko bashinga ndetse polisi yagiye igeraho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko cyane cyane umutekano ku muhanda. Kera wabonaga ari intambara, ukabona ari ibibazo byo gufata urugendo kubera abacu baza ku rusengero. Nagira ngo mu by'ukuri usibye n'impanuka zo mu muhanda, n'impanuka zindi zisanzwe iyo umwana ageze ku rusengero usanga ukaba uzi neza yuko bageze ku ishuri ryo ku cyumweru. Ikindi cya kabiri ni uko
ababyeyi benshi ntabwo tukibutsa abana kuza kwiga muri iryo shuri ryo ku cyumweru mu by'ukuri kutamuzana ngo wige muri iryo shuri ryo ku cyumweru umuhemukiye ntabwo ari byiza ibiza kuba umwana aza ku ishuri ryo ku cyumweru ikindi nk'abarokore cyangwa abantu b'imana ni ukubisengera ariko no gukora kurengera umwana reka mbere iwacu gusengera kurengera umwana mbere iwacu urusengero hari ubwo usanga abana urusengero bakorera mu byo batakagombye gukora ugasanga umwana bararirimba muri korari kuru biriya bintu ntabwo ari byo kurengera umwana izahera hano mu rusengero ndakubisaba ariko nsaba ababyeyi ntukemere yuko umwana wawe ajya kuririmba muri korari kuru kandi akiri mutoya dufite korari zagenewe abana aho bagomba kuririmba kandi bakigishwa n'inyigisho bajyanye kandi ibyo ntabwo bimutuma atubaha imana ntabwo bituma adatanga ubutumwa yakagombye gutanga tubaha umwanya kuko bakaririmba mu rusengero iwacu ariko ndagira ngo usabe abakristo ntukemere ko abana banyu baririmba muri korari nkuru kuririmbira muri korari nkuru ni umurimo w'umurengeje imbaraga umurengeje imbaraga ijwi rye rirapfa kandi n'uburyo bwa morali nawe akangirika kuko abandi bagira uko babaho aho babaye iyo umwana umereye muri korari nkuru ntabwo aba azaba umukirisitu mwiza icya kabiri ntabwo aba azabona abo babana nyuma yo gukenera abo bana kuko n'umumenyereza ku bana n'abakuru burya umwana akura azi icyo agomba gukora ariko ajya kureba umubare ntabwo agikura mu bakuru ni byiza rero ko umwana mwamurika akanyura inzira agomba kunyuramo hanyuma agakora imirimo ijyanye n'imbaraga ze n'ubushobozi bwe icya kabiri umuhungu wacu kwita ku bana ni ngombwa ariko kenshi ubwo ndashaka kubivugira iki n'umishije umuryango wagize ikibazo ko akunda abantu bose bagenda bakajya gusenga bagasiga abana mu rugo bonyine biriya bintu ntabwo ari byo gusiga abana mu rugo bonyine mukaza gusenga amajoro mukongera kujya gusenga ayandi majoro ntabwo umutekano uba urinzwe neza umutekano wabo nibyo bituma abo mwasize mu rugo babafata aho mwasize mu rugo babigisha izindi ngeso zitari zo mbere yo kuba badutoranyije bakatuza bakatwubahiriza akazi nk'abayobozi bakuru rwose turabashimiye kandi imana ibahe umugisha ndibwira ko rero twebwe twizeye ko tuzakomeza gukorana ariko tunabashimira tunazirikana ibyiza polisi yatugejejeho nahoze mbabwira imigewe ndi mukuru iyo kera twabonaga umujandarume twarirukaga tugahunga siko byari bimeze ariko uyu munsi iyo tutamubonye hafi nibwo tuba dufite ibibazo iyo utabonye umupolisi hafi iyo utabonye umusirikare hafi nibwo uba ufite iki ikibazo ariko uyu munsi iyo umubonye hafi yawe ukabona ahagaze hafi yo muri karitsiye yawe ukabona ari hafi uhagaze mu muhanda niba uba wumva natwe kuko tubyibazaho hari ubwo ugera mu muhanda ugasanga babaye bakeye kwihuse ariko abantu bacu bagiye ntabwo tukigira ikibazo ngo barimo ahubwo tugira ikibazo iyo batarimo dusigaye tugira ikibazo iyo utababonyemo ukagenda ibirometero 10, 20, 25 udahuye nabo nibwo tugira ibibazo ubuzima kuko iyo abantu biraye abantu turirara niko biri ariko iyo umubwiye ngo imbere barahari aragabanya ubwo tukaza kugerayo amahoro basabe rero yuko turi kumwe nabo kandi rwose kubabona hafi yacu kubabona mu mihanda kubabona muri karitsiye kubabona hafi aho dukorera biduha umutekano turabibashimiye kandi ni byiza byinshi byagezeho kurwanya umugogo kurwanya induru hirya no hino ari byiza mu by'ukuri umva twashimira imana tugashimira n'ubuyobozi bwacu bwatekereje ko abanyarwanda bagera mu mutwe hazima kandi bakagira n'ubuzima buzima reka tubishimire n'ubuyobozi bwacu bw'imana yaduhaye murakoze rero turashoje kandi namwe mwaje muturutse hirya no hino n'umurimo w'imana igiye gukomeza imana ibahe umugisha mwahaguruka rero tugasenga tugatandukana mana data twese mu ijuru aje gukunda n'abadusuye
yose gahunda yacyakomeza yuko ari igikorwa cy'ingirakamaro cyane kuko bizagira ku Banyarwanda benshi kuva rero ibonye kuri gushobora kuzagira imihanda yo mu cyaro hari aho abapolisi baba ari nk'uko abivuga kujyanye n'abana abagore kugenda mu bibone kuko batwara ibinyabiziga cyangwa abagenzi niyo uri aho umuhanda utari umeze neza ntabwo uza kuza gusura umuvandimwe cyangwa igisubizo mu mujyi aho imihanda iri uzanye ubwo bumenyi uzi ko bagendera mu muhanda ukumva yuko utagira n'impanuka cyangwa ugenda I'm going to go to the next one.